Ariko termes zirihuta mw'abantu mwe. Ubu ngubu n'umuco wo kwikinisha nawo mumaze kwita umuemerine. Ako ja, aka ko karansekeje cyane kabisa. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu umukobwa watinze muri douche cyangwa se umukobwa watinze mu musarani, basigaye bavuga ngo shanga urimo urakora umuemerine. Ukagira ngo kera ntibyabagaho. Wenda kera byabagaho yego, ariko nta muntu bigeze bavumbura wikinisha wari ufite mu ndiba hameze kuri ibya emerine. Byo ibya emerine byo byari bikabije cyane. Kiriya kiboro cyo narakibonye, kugeza n'ubu ngubu ndacyatiti uburyo umwana yagendanaga icyobo.